na mama wanyu narabikubwiye nowe la kuri isi sindana bona umuntu keza akunda nkuko akunda mama kuko buri gihe ahora yishinja yuko ari we mpamvu yatumye mama yongera kudusiga rero no ndabibona haramukumbuye yifuza kongera kumubona none se ni mumubona muzabibwira famiye ya James cyangwa na James muzabimuhesha ariko se nawe na nakusinze gusa ntekereza ko kuba mama James yarafungishije Keza iminsi ingana kuriye baba barigishyuye ibyo mama byose yabakore ngo ushatse kumbwira yuko kuva na mbere wari ubizi neza ko Keza yafungishijwe na mama James ariko kicecekera ntubivuge wari ubizi ukicecekera oh my god nola sinifuzaga gukeka cyangwa no gutekereza na gato Mama James yabafite uruhare mu ifungwa rya Keza. Judy, bite? Ni byiza sha. Wakwihanganye kuza tukaganira hano hejuru. Okay, nta kibazo. Yego. Cyane kuri Sky uzamukuza hano hejuru. Kibazo ariko sindi butinde. Hari amakuru yaranzanye sha kukubwira. Soso yewe abadamu bishutse zanjye bambwiye ko soso ari umukiriya wawe soso soranje umugore wa mugabo mugabo yajyaga ngurira ibikoresho byo kubaka muri apartment ye ubu umva rero uzi ko mugabo yabyaye hanze uzi ko bafite umwana w'umwaka cyangwa umwaka n'igice yabyaye hanze mugabo ni ndaya mugabo araciriritse cyane uribaza none ariko akagira umugore wiyemera koko umva burasoranje yemera umva ari yemera sinzi noneho ariko akagira umugabo w'indaya aho kugira ngo ngire umugabo w'indaya nka mugabo fazari nagira uwanjye nkunda nubwo mfite baramukazi banjye bantesha umutwe ariko nibuze mfite umugabo nkunda ariko mugabo mva mugabo ni umugabo w'indaya cyane ntabwo nzi umugore mugabo yabyaranye nawe ariko wasangara nabyaranye n'umuntu uciriritse cyane wasanga arabyaranye sinzi uwo ari we ariko wasanga ari n'umuntu uciriritse ariko soranje nakome nakome ukuntu aba yigize umugore udasanzwe umugore w'umwiyemezi umugore utumvikana umugore utajya inama n'abandi umva sha soranje cyo nzi cyo ntagazongera kubona hacu sejuri ibyo nakubwiye babyumvise jdi uri hano Bonjour ka Bonjour Ndabizi ko bigutunguye kumbona hano muri iki gitondo Oh my god Urabona neza Umeze neza Yeah I'm okay Narabiketse kabisa ko atari wowe Ntabwo rigiye gute kivuga ndabyumva rwe umbabarire kandi nakize umubabarire pe numusazi ariko ubusanzwe ntabwo ari umwana mubi ntabwo nzi impamvu nyine yabikoze akigira igihe akaza kukubeshya ariko ndagusaba ibyo nyine utubabarire namubwiye ko nakize mbona bisa nkaho bimutunguye nk'umuntu utari uzi ko narwaye ariko none cyabinyemeje neza ko atari wowe
nukuntu yambwiye ngo yatandukanye na James. Tamenya neza ko atari wowe. Nta kundi ariko ikiruta byose nukumeze neza. Nishimiye kukubona ubona umeze neza. Imana ishimwe n'ukuri. Anyways, congratulations kuri proposal yanyu. Ewan, cyari byiza kabisa. I'm proud of you guys. Thank you. Hanyuma sirwe ko zindukiye hano na mahoro. Yeah, kana kuzindukiye. Hari ibintu nifuzaga ko tuganira. Sinzi ukuri bubifate ariko biri very important kandi urgent. Lydia, Lydia, amasaha uracyaryamye koko? Byuka, Lydia, umva byuka nkubwire. Siko mvuye gutegurira breakfast musaza wawe. Ariko se kwe kutangiye amasaha James abyukire. Jason delivery ya James. Nese si musaza wawe? Kuba ari musaza wanjye. Nese ni gute? Waba utazi amasaha musaza wawe abyukira? Kandi mubana mu nzu? Man, James abyuka bitewe na gahunda afite. Si ubundi ukora sute. Nose uri kubona nari kujya imbere ya James nsa nabi. Ubwo wabyutse ujya kwisiga ibyo bintu byose kubera breakfast ya James. Ntego, sinabona. Ufite akazi kenshi. Umva ahubwo. Namenye ikintu James ashobora kuba akundira. Kami. Ntabwo ari imyenda nta nubwo ari karakta ya Kami. Nk'uko wowe ubitekereza. Maze iyo bigeze kuri bariya. Kira dusangiye. Wasanze amukundira iki? Ikintu ashobora kuba akundira Kami. Nuko ari wa mukobwa uceceka uhora ucecetse utavuga. Wa mukobwa James atavugira muri James. Mbese ni wa mukobwa uri aho ngaho nta bwenge James akunda kuyobora mu rukundo. So niyo mpamvu James akunda Kami. Ubwo nyine nawe gaguceceka nka Kami. Ikindi kandi icyo uri kuvuga ngo James ngo arayobora mu rukundo. Iyo ni karakteri ya buri mugabo uwo ari we wese. Kuko na wa mugabo utabasha no kuyobora mu mudugudu. Iyo ageze iwe mu rugo aba yumva yaba perezida. So rero be ready. Ufite akazi kenshi ko gukora. No. Lydia, si uko bimeze. Niba abagabo bose ari uko bameze, njye kuri njye si uko bimeze. Buriya ni nayo karite Rwema arusha James. Rwema ni wa muntu umukundanye mu rukundo. Nta kintu na kimwe yakora atakugishije inama. Nta nicyo yakora utazi. Rwema ni wa muntu ukwereka uburyo ugomba kuba umugore wiyubashe mu bantu, umugore ufite icyubahiro, umugore wiyizera, umugore uri presentable imbere y'abantu. Atandukanye na James akundana n'umuntu akabona ko umugore we adashoboye, akabona ko agomba kuba umuntu uyoboye mu rukundo. Ariko Rwema we muri wabazi ko ayoboye nubwo atabikubwira. Oya, nukora ibintu byinshi bifite ibikabyo kuko ntabwo nkunda bukezi ifite ibikabyo. Ya, wakora ibintu byoroheje. Nta bibi hari, ubwo turaza kuvugana mbirebe. Sawa. Babura ha? Ya, Mike, wani ndi uri gupangira indabyo? My girlfriend. What? Your girlfriend? Yes. Ufite girlfriend? Lydia, buri ikintu kimbabaza ni uburyo natandukanye na Rwema nkajya gushakana na kiriya gisaza nkurikiye amafaranga. Buriya ndicuze impamvu natandukanye na Rwema. Gutandukana na Rwema ni igihombo gikomeye cyane.
sinzi niba nzongera kubona undi mugabo nkunda nkuko Rwema yankunze. Rwema yarankunze ariko urukundo rwe nta gaciro naruhaye. Ibyo byose iyo mbyibutse birambabaza. Ariko ruriya rusaza gwanyangije ubuzima n'ubu ngubu ndabitekereza nkumva. Ariko kandi ura nta nubwo nakwibesha ngo ngiye gusaba imbabazi Rwema. Niyo namufukamira Rwema ntago yambabarira. Nta nubwo yakongera kunkunda nkuko yankunze mbere. Uriya Rwema nge ndamuzi. Rwema yagukunza gukunda n'umutima we wose. Niya kwanze nta wundi muntu yaza ngo amugukundishe mbese ni wa muntu umeze gutya ari ku murongo. Nta mbabazi namusaba niyo nazi musaba nabandi guta umwanya ahubwo sinzi nuko yanansuzugura. Niyo mpamvu rero ngomba gukundana na musaza wawe James hanashobora no muri kampani ye akarenga Rwema. So icyo ushaka ni competition ya Rwema na James? No, ntago ari competition. Rwema ndashaka kumwereka ko umukobwa yashakaga mu buzima noneho ngiye murenze. None se nk'ubu ngo wivumbujwe niki? Nuko ngiye gushora muri kampani ya musaza wawe se? Ariko nawe ndumwe. None ugurushyaranjije kwiga cyangwa ugiye gutumutswe nk'akame? Oya, ntago ngiye gutumutswe kubera ko umwana twiganye kandi umwana mwiza ndanamukunda cyane ntago ngiye gutumutswe. Uramukunda cyane? Cyane ko ntago mubeshya nk'uko Kami James abeshya Kami. Okay. Aracyabi wabo? Ya. Ariko bagiye kujya kwiga hanze ko arashaka kuba umudokteri niyo mpamvu rero agiye kujya kwiga hanze ariko naza tuzabana. Muzahita mubana? Ushobora kuba umukunda cyane? I do. Okay. Rero niba umukunda cyane muhagarike ntazajye kwiga hanze azigire online nk'abandi cyangwa ashaka ikigo hano kuko umwana nk'uwo nagera hanze bazamugutwara no uzasara kuri utwo Kami yasaze kuri. Are you sure? Mm-hmm. Okay. Anyway, ahubwo se niba nta gahunda ufite ejo wanije wazanije imodoka nkajya muri anniversaire niba bishoboka? Ibyo nta kibazo ariko ndabaza ndebe gahunda mfite ejo ariko guhajemo aba girlfriends gute navuga oya. No. Rwe, ni ukuvuga ngo wari usanzwe uziranye na mama? Ya, twe tuziranye biri aho ngaho twabuzwaga na business bisanzwe. Ahubwo vuba aha twavuganye n'inshuti ye ya bugufi imbaza ko yongeye kugaruka mutakongera kumutanga nk'uko mwabikoze ubushize. Ahubwo icyantunguye ni ukuntu ari we wifuzaga kumufungisha. Iyo nshuti ye mama uvuga yo hafi ni Mirinde? Yes, ni Mirinde. Muraziranye? Oya, nta na rimwe ndamubonaho. Gusa nabonye contact ziwe muri mu madokima ya mama. Yagize kumuvugisha ngo numve ko yaduhuza gusa yambereye ibamba ambwira ko atazi aho mama ari. Urumva ntiyari kubikubwira nyine kuko atari akwizeye. Niyo mpamvu yasabye ko nabaza nkagushaka twavugana. Rwe, ni ukuri nimumfashe kuko mama ubu ndamukeneye cyane kandi cyane. Uretse nanjye abavandimwe banjye sinzi ukuntu nabikubwira gusa niba muza ahwari mudufashe n'ukuri twongere tumubone. Ntabwo nakongera gukora ikosa nk'iryo nakoze bwa mbere. Sinzi ahari ariko ndaguhuza na Mirindi ibisigaye murabivugana. Urakoze cyane. So kandi nizere ko ntabwo utwariye igihe cyawe. Naraye nguhamagaye ijoro ryose telefone numva idacamo cyane cyane ko mu kanya gato mfite flight. Ndavugana rero reka mbanze nce ku kazi kugira ngo mbanze nkuvugishwe. None se Rwe ugiye?
ko wikanze se humura si bibi rwose no rugendo rw'akazi mise mikeye okay ntago uzatinda ariko oya shora kumara 1 week cyangwa less okay naho ni byiza nta kibazo so ikaro nkureke ugira akazi keza take care thank you so right you're welcome Lydia chérie, ma belle-sœur. Hein? Maman a gagné? Lydia. Ahubwo reka nkubwire ibyo nashaka kukubwira. Lydia, uzi ko James yambwiye ngo ningume hano? What? Yeah. Uhagume mu buhe buryo? James yambwiye ngo ningume hano nta kibazo. Ahubwo Usko James yatangiye kunkunda. Ariko Krista. Uruzuye cyangwa ufite ikibazo ntazi icyo ari cyo. Ni gute Urumva James yagukunda gute kandi yaramaze gupropose akantu. He? Ariko Lydia, reka nkubaze. Urashaka ko nkundana na James cyangwa se urimo kumunyangisha? Krista. Reka twumvikane. Please, please, please. Ntabwo nshobora gukomeza kwivanga mu buzima bwa James, okay? So mfasha rero. Lydia, urabizi ko ngukunda na mama wawe ndamukunda. Mwese ibyo ngibyo ntabwo bihagije. Gukunda James ni kimwe. Tandukanye ibintu. Gukunda James ni kimwe n'ibindi ntazi ibyo urimo ni ikindi. Sibyo wowe icyo ukeneye ni ukwihorera kuri Rwema ntabwo umusaza wanjye rero James ari igikinisho cyanyu mwembi turi kubyumvikana neza niba ushaka ubushuti bwacu bugumaho ukaba ushaka ko dukomeza tukaba inshuti gabanya imikino ego Lydia ntabwo narinzi ko wafata nabi nk'uko ngo muri ubwo buryo Urabizi ko jyewe nkunda James. Uri best friend wanjye wakagombye kuba wumva uburyo merewe. Lydia ndakwinginze fasha nk'inshuti yanjye. Jye na James dukundane. Ndamukunda pe ntabwo ari imikino. Umva, bugiye ndangize guteka sibyo? Okay. Boss, ibintu byose biri tayari ubu twagenda ku kibuga cy'indege none. Oya, ntabwo tujyana. Reka njyane na Chris. Ahubwo ejo uzajye kwakira Naomi. Hanyuma kuko ari wamenyereye ugeze kuri apartment. Nta kibazo nzabikora. Ubwo ibindi byo kureba abana be sinzi azakubwira. Bitewe n'uko yapanze gahunda ze. Ahubwo se boss, ubwo umwana we ntazahita bigeza kwa James? I don't think so. Kubera ko twaganiriye mbwira ko akeneye mama we cyane ahubwo uzarinde Naomi ikindi mirindi nawe ari hafi nta kibazo uzagira oyaho muri ibintu byose uzasanga biri ku murongo Welcome, James. Mama Beric. Nashaka ngo dusangire. Nibibise. Ahubwo reka bakuzanire vere dusangire. Krista. Wishaka kubona umujinya wanje. Wamaze gutekereza ibyo byose wavuye mu rugo wanje. Umva, biri uri kunkangisha. Nacho bimbwiye.
ibyo ndi gukangisha ntacu bikubwiye. Namagare kame mbimubwire. Please, ukiniye mikino. Urabyumva? Ugume kure ya kame. Nimba ari amafaranga ukeneye, vuga umubare, tubivane mu nzira. Ama nawe tuvire mu buzima. Yo bambi. Ufite amafaranga menshi cyane. Ku buryo ntakeneye kongera ama yawe. Ahubwo icyo nafite ni wowe. Gusa. Gico shaka. Ndashaka ufungure umutwe wawe ibintu ubyoroshe ubyumve. Hello? Ni kame. Oh, okay. Noneho nange reka nce mu rugo gatoya. Ndahitanza ubwo ndasa. Nta kibazo nta cyozo ni nahagera mbere ndagutegereza. Oh, okay. Ngo ndagusanga ubwo. Okay. Reka nce mu rugo gatoya ndahitanze rwose ntabwo ntinda. None se iyo anniversaire kubera muri iyo hotel. Kugira ngo uyimenye Miki. Ubwo nshaka kumugira ugateza akavuyo. No, ntabwo nshaka kwaza. Kuko n'uriya mwana wa mugabo aranzi. Ahubwo nuko nashaka kuhamenya gusa nta kindi. Okay, nta kibazo. Ariko, Miki. Oh, uri hano. Umano baguhe icyo ushaka cyose. Ubundi iyo unywereye ku izina rya Bosi Rukundo. Bwa nacyo. Urye, unywe, nuzanirwa baguha uryama. Ndagusanga. Sibyo? Mais entre temps, mfite ikintu maze iminsi nshaka kukubwira ariko gitangiroye. Shakubaza ubundi wumva wakora iki mu buzima busanzwe. Nkora iki? Urabona ubuzima bwo gukundana n'abagabo ejo mugatandukana sometimes mukaba mwanatandukana ntacyo akumariye cyangwa se mwatandukana ugategereza undi ntumubone ubuzima bwawe ari bwa bundi. Are you getting what I mean? Cyangwa uranyumva icyo nshaka kukubwira? None se urashaka ko dutandukana? No, ntabwo aribyo nshatse kuvuga. Ntabwo wankunze se? Icyo ushaka kuvuga ni uko nizerente ko mwisi nawe kwiringira. Nizerente ko n'umuvandimwe aguhinduka. Ninde wawe umutima. Tibanga Ninde Wabitibanga.